Imana nishimwe ndabaramukije aho muri atandukanye. Uyu ni umunsi mwiza kandi Imana duhaye, turi ku cyumweru, ni tariki 23 z'ukwezi kwa gatatu 2025. Imana ishimwe. Hanyuma uyu munsi turasoma muri Zaburi. Zaburi ni ibice 104, turasoma umurongo wa 17 na 18. Hanyuma tunabaramutsa tubabwira karibu cyane, komeza kubana natwe, Yesu abagire neza. Haleluya. Hanyuma uyu munsi turi ku munsi wacu wa gatatu wa commanding your day, umwaka wacu wa gatatu. Rero Imana ishimwe. Uyu munsi turasoma muri Zaburi, niko nanivuze 17 ibice 104 umurongo wa 17 na 18. Avuga ngo iyo inyoni n'ibisiga iyo inyoni n'ibisiga byarikaho ibyari, inzovu ifite inzu yayo ku miberoshi, imisozi miremire n'ihene zo mu ishyamba, ibitare n'ubuhungiro bw'inkwavu. Amen. Haleluya. Ngaya magambo tugomba gusengeraho muri kino gitondo tubyuka tujya muri shuguri zacu. Birambwiye ngo iyo inyoni zubaka ibiraro, hanyuma irongera irambwira ngo haleluya. Dukomeje gusoma niko birikomeza kugenda ivuga, iravuga ngo hanyuma ati kandi rero niba bimeze bityo ikarikaho ibyari, inzovu nazo zikanezerwa, kubera ko Uwiteka ari Imana nziza. Kankubwire muvandimwe, ubyuka muri kino gitondo ujya muri shuguri zawe, birambwiye ngo Uwiteka kugirire neza, agufunguriye imiryango, arakubwiye ngo ni Imana ikugirira neza, ni Imana iguha umugisha. Reka nkubwire, niba ubyuka, niba ugiye muri shuguri zawe, reka iryo rikubera isengesho. Reka aho ujya hose ubwira Imana ngo Mana, ntacyo nifuza kitari wowe, ntacyo nshaka kitari wowe, mu izina rya Yesu. Ngaho reka iryo rikubera isengesho, ngaho iryo rikubera isengesho. Ugenda muri shuguri zawe, ukora gahunda zawe, reka Imana ikugire neza, reka Imana ikwigaragarize, reka Imana igukorere ibikomeye ku buzima bwawe, mu izina rya Yesu. Uyu munsi wawe wo ku cyumweru, aho uri bujye, Yesu agufungurira imiryango, Yesu akwigaragarize, Yesu abone ko uri Imana, akubone ko uri umwana mu rugo rw'Uwiteka. Ngaho mushime, ngaho muhimbaze, ngaho muvuga ibigwi, urabikwiriye mu izina rya Yesu. Amen. Umunsi wararinzwe. Yesu aragukunda kandi aragukunda cyane kurushaho. Amen.